gatatu aravuze ngo babuza kurongora, babuza kurongorana baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima. Kuko ibyo Imana yaremye byose ari byiza, ntiharimo icyo gutabwa iyo cyakiranywe ishimwe, kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Komeze twakire ijambo ry'Imana. Amen. Turishimiye Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuga ngo mu minsi y'imperuka. Mu minsi y'imperuka hazagwa abantu benshi. Iyi minsi tugezemo ni iminsi ikomeye, ni iminsi y'imperuka, ni iminsi udahanura yaje guhanura, ni iminsi udasenga yaje gusenga, ni iminsi udavuga ubutumwa yaje kubuvuga, ni iminsi uterekwa yaje kwerekwa, ni iminsi yo kwishakira indamu ndetse n'inda zabo. Imana ishimwe. Ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha. Mbere Uwiteka aravuga ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bitewe n'iyubaka y'ibinyoma. Imana ishimwe. Ngo mu minsi y'imperuka bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku minsi y'ibinyoma. Haleluya. Imyuka y'ibinyoma ni iyi. Imyuka y'ibinyoma. Imana ishimwe. Binjira mu myuka y'ibinyoma. Imyuka y'ibinyoma ni iyi. Iyi minsi turimo Imana yanze ngo mbabwire ngo niyo minsi yahanuwe muri Bibiliya. Ngo bayobejwe ngo uburyarya n'inyigisho y'abadayimoni. Reka mbabwire, Mwuka Wera yavuganye nanjye arambwira ngo mbabwire ngo nimutaba amaso abenshi muri mwe murasibi. Haleluya. Bivuze ngo iki? Anyemerere tugendane kugira ngo tubyumve neza. Bivuze ngo iki? Imyuka dayimoni uyu munsi umuntu abonesheje abanyamana akabura abantu, yaba anavuga ubutumwa akabura abantu, yaba anarangora akababura, akoreraho kwishakira igikoma nanjye akajya mu bapfumu akajya gushaka za mbaraga. Haleluya. Zikadayimoni zizageze bakavura n'ikoranire zikarana n'ikoranyeho akazifata akazishinga akazizana yarangiza uzasanga bari kwanga batatu uzasanga bambaye imisaraba, uzasanga bambaye amatuzo. Ibi biranga ngo mubaye abanyabwenge. Babashije Mwuka inzira iri kunyurana bari guhabwa umugisha. Mwuka ngo ababwira muri ngo bizere ngo bazava ndagira ngo mubwire ngo muri cyangwa se muri abantu bamaze kwiziza ndababwire ubuhanuzi abwiye kuba hano bigiye kuba hari ibikomere bigiye kugira gutya bigiye komora twamaze ku murongo wa kabiri.
arahari bayobejwe n'uburyarya komeza natwe bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma niba uraha ukaba unyuranya mwuka w'Imana icyo mwuka yaraguhaye ntuba ariko uzamukiramo uragowe kuko inkota y'Uwiteka niza ntizagusiga ngo bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye ngo bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye izi nkovu ziri mu mitima kuko ziri mu mitima ntabwo uzabasha kuzibona haleluya umva ijambo rikomeye ngo babuza kurongorana baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima ngira ngo urabyumvise ngo babuza kurongorana utabasha kujya mu bwiza bw'Imana rivuze ukizera ari byiza hariho icyo gutabwa iyo cyakira mushimye kiravuga ngo kuko iri kwanza cyane rwose ari byiza icyo gutabwa n'ikiraki kuko Imana haleluya ikintu cyose cyakira mushimye cyose ni cyiza ni icyo cyitwa n'ijambo ry'Imana n'ubuzima haleluya haleluya nakubwira ngo mu maso urakira nawe ugusenge nuba amaso urasubizwa nawe uvuze ngo Imana iravuze nuba amaso uratabaza nawe ukubwira ngo Imana iraje haleluya ngo ajya gukirira amani ngo ajya gukirira ibibembe ngo Imana yaramubwiye ngo genda ngo bavuga ngo genda wiyuhagire ntabwo bamuvuye ngo haguruka ahubwo bavuga ngo genda mwakire amani yaru wiyuhagire mwakatatu wiyuhagire uravamo wakize icyiza nuko wasubiza amaso inyuma ukongera ukiyoza ukongera kwiyuhagira nabishima amen gatanu havuze ngo iki lasiri dini wa yasiri haravuze ngo kuko kezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga haleluya ngo kuko kezwa n'ijambo ry'Imana ndetse no gusenga gusenga bikura umuntu mu makuba gusenga bikura umuntu mu mubabaro gusenga bikura umuntu mu byaha gusenga bikura umuntu mu manza gusenga bikura umuntu mu bukene gusenga bikura umuntu mu buzima bubi ariko muri ako kanya gusenga bijyaniza umuntu bikazamura agaciro ke bikazamura amavuta ye bikazamura imbaraga ze bikazamura abana be bikazamura umuryango we hanyuma bikazamura bikakura ku ntebe yo hasi bikagushyira ku ntebe yo hejuru
ishimwe. Ibi babwira ni ukuri, ntabwo mbabwira ibintu ntabonye. Haleluya. Gusenga byimura imisozi. Gusenga ni ijambo ry'ubutsinzi. Gusenga ni ijambo ry'ubuzima. Gusenga ni ijambo ryo kubaho. Gusenga ni ijambo ryo kurama. Gusenga ni ijambo ryo kwinjira mu kazi keza ushaka. Gusenga ni ijambo ryo kubaka urugo wishimiye. Gusenga, iyo wabyumvaga wabaye umwuka wo gusenga. Iyo wabyumvaga wabaye imbaraga zo gusenga. Gusenga bigutandukanye n'umwanzi cyangwa umurozi, kubera amasengesho usenga za bombe zikajya zifata bya birozi bye zikagenda zikabimukubita. Za bombe zikagenda zigafata bwa bucumu bwe zikagenda zikamutwigisha. Yarangiza akavuga ati iki kintu cyacishije birenze, bikaba ngombwa kuyumuroza kwimuka. Uko ni ugusenga. Uko ni ukugira gute? Uko ni ugusenga. Izo ni imbaraga z'amasengesho. Iyo mvuze ngo kubera ko yangaze reka nanjye njya kwiruka mu bapfumu, ubu uri kwisunikira ku mwobo w'urupfu. Reka nanjye niruke njya kureba ko hari utuntu nabona byibura dupfunyike, hanyuma ndinde mu nzu yanjye. Haleluya. Ubu uri kwisunikira ku mwobo w'urupfu. Gusenga kwarengeye mami ntabwo ndi bumuvuge. Bakajya babyuka bategura amabyi ku marembo ye, uwe agatambuka akagenda, yarangiza bagategereza ko apfa bagaheba, bagategereza ko umwana apfa bagaheba. Gusenga, haleluya, turabyibutse. Gusenga nawe aho kwagukuye, nanjye aho kwankuye. Gusenga kwarengeye mami, basi kazapfana n'inda abyara neza asohoka amahoro. Uyu munsi umwana aragenda, turi kumubona ariruka. Izo ni imbaraga zo gusenga. Ntabwo mami yigeze avuga ngo reka njye gushaka uduti, ubwo banteye hano ku muryango bakaza bakajya bagatoteza, bakuzuza mu gitondo bagahana, mbese bagakuraho umwana, bagategereza ko bapfa bakagira gute, bagaheba. Izo ni imbaraga zo gusenga. Gusenga kujya kwimura umurozi, gusenga kujya guca intege z'umurozi, gusenga kujya guca intege z'abapfumu, gusenga kwaca intege z'ubusambanyi bwakunaniye, gusenga kwaca intege z'abapfumu wiringiye, gusenga kwagarura umutima wawe kukawukura mu mitima y'abigisha uburyarya bafite inkomuvu z'ubushe baje kukubeshya ngo Imana ivuze itavuze. Gusenga, yewe mubyeyi wakomerekeye mu rusengero, ukomerekera mu bahanuzi, ukomerekera mu bavugabutumwa, ndagira ngo mubwire ngo gusenga kwawe kwakomora za nkovu bagukomerekeje, kuko nabo ntacyo barimo, ni uburyarya bwabo, ntacyo bari bafite cyo kuguha, bakugaburiye ibyari biri mu mutima wabo, ariko buryarya bwuzuye inkovu zahiye. Iyo umuntu yahiye ubuce bugatinda aranuka, cyo kuva muri ibyo bikomere cyangwa muri ibyo bisebe, usibye umuntu wabuza kukubabaza. Muramuzi? Ariko gusenga naramutse ariko kwakimura. Gusenga kwaguhindurira amateka, gusenga kwaguhindura ubuzima, gusenga kwaguha inyubako. Reka mubwire turi kumwaha uyu munsi dufashe ubuhanuzi dufite, twahita tujya muri banki tukagura nta sheke tujyanye, tukabiguza kugenda bakakumenera, ukaza nawe utwaye ibikapu cyangwa se ufite ukundi bigenza. Gusenga, ariko gusenga kujya kwinjiza mu seze gukura mu buzima bw'ibice na mu bundi buzima. Haleluya. Wifuza gusenga serivisi kuboneza ibyaro izaha
rufunguzo wafunguza amasezerano yawe uvuga ngo nta rundi rufunguzo uretse gusenga no kuvuga imana no gushaka imana no kwiringira imana iri gukizwa neza no kuganiriza icyo ni cyo gituma umutima haleluya cyangwa ngo kubaho Uwiteka nibwo bwenge niko Wala na kutecara hano. gusenga kwandi bakenga gusenga kwandi ndi ubuzima n'abana banjye haleluya haleluya ndavuga n'inono ndakuru batanga batose ntabwo urivuga ngo mama ndabara ariko gusenga n'imbaraga zo gusenga zanyeretse uko bimeze bituma senga imana igiriza abana na n'uyu munsi wambara ukambara imbaraga zo gusenga wambara ukinjira mu kirere cyo gusenga wakwinjira mu mbaraga za mwuka wera haleluya imbaraga za mwuka wera ko zihindura amateka imbaraga za mwuka wera ko zirwanya intambara imbaraga za mwuka wera ko zirema ubutsinzi imbaraga za mwuka wera ko zigira ijambo haleluya imbaraga za mwuka wera zituma wari ukuri hejuru wagukandagira akakugenza akagukontorora zijya zituma aca bugufi hejuru akwira kugendaho akongera kugumamo n'ijoro akumva kandamiza zimusubiza imbaraga zawe za mwuka wera zo gusenga ariko byumve nawe zamuka zikakuzamura zikongera zikagushyira ku rwego rwo hejuru hanyuma gusuzuguraga akaza kugira ngo aratwara gusenga yagusengeye ryari ahubwo ko yifuza ikikwita yarangiza haleluya yakukibura ubwo bimeze gutya ikanigira inama zo kujya mu bapfumu ariko karahiye akazu ka dayimoni uyu munsi nakubwiye nk'uko imana yatangiranye natwe nuba amaso akazu k'abadayimoni zirikiyemo uyu munsi karashya karakongoka urasohokana izindi mbaraga haleluya urasohokana ubundi butsinzi n'ubumenyi ni ukuri kw'imana urabona gutabarwa biturutse ku mana yaremye ijuru n'isi uyu munsi nuba amaso urakira ikamba ry'ubutsinzi reka nkubwire ndi nawe mu mutima natangiye mvuga nti mana ako ndamubabariye ate ndamubabariye ukagenda uvuga ati mana na wa mugabo wamubabaje ndamubabariye n'abandi bose ndababariye wa mugore ndamubabariye ukumva ko atari we ahubwo ari umwuka wa dayimoni wari winjiye muri ukagenda ukuraho waza gusohoka muri uyu muryango w'aya materaniro usohokanye ikintu gikomeye waza gusohoka usohokanye izindi mbaraga n'ubutsinzi ntabona uko mubwira haleluya haleluya we nuba amaso wakira mwuka wera bundi bushya nuba amaso wakira izindi mbaraga nuba amaso uravuka bundi bushya buriya iyo uruhinja ruvutse mu rugo impundu ziravuga nubwo bamwe bavuze indu ariko hari abavuze impundu yuko uwo mwana yagize gute wavuye avutse ifite abana icumi
ariko haravuga ngo Imana ishimwe yuko abyara amahoro n'uwabasera urasohoka n'ibintu biryoshye. Amen, haleluya. Umaranye igihe ubumugura amaso uburwayi umaranye igihe ubumurwayi Imana yabwiye hari abantu